Ankubita agapira, ankubita n'akandi, no n'akabogisa n'umukandara. Noneho ntabwo kibona. Noneho kubera ko ipantaro itankwiraga nyine, kubera nananutse, yambaye n'umukandara. Urumva abandi bantu ukuntu Imana ibakunda. Ese twebwe tuzira iki, mwana? Twe tuzira iki? Mwebwe ntabwo babagira impuhwe. Ya, karamu yetu, karamu yetu. Amahoro bavandimwe, bimeze neza. Yewe. Uraca mu rukeye Hari igihe Yesu agenda abigenza neza. Wandebeye, wandebeye. Aho umuzungu nigeze kumva yapfuye, se wamwishe sha. Yamwica wa muntu we. Cyangwa sha hari umuntu wafashe umuniga umwambura amafaranga umuntu ukeye bimeze bite? Utambona gutya sha, ntabwo nkiri wawe. Maze mfitemo n'agapira mo imbere. Dore ubu ngubu ndi umusirimu w'umuzungu. Amakuru rero byaje kugenda ute? Wamunize umuhotoye, byagenze gute? Ese ukuntu buriya hari umwana sinabwaga cyagiye ngo umuntu yashanyiriza agakoma, hadaciyemo n'iminsi 2, Kagira inkuru undi rero. yaraje nawe ati ndabona nta mwenda ugira. Ankubita agapira, ankubita n'akandi, no n'akabogisa n'umukandara. Noneho ntabwo kibona. Noneho kubera ko ipantaro itankwiraga nyine, kubera nananutse, yambaye n'umukandara. Urumva abandi bantu ukuntu Imana ibakunda. Ese twebwe tuzira iki, mwana? Twe tuzira iki? Mwebwe ntabwo babagira impuhwe n'umwe muri karitsiye, buriya mwaranananiranye. Ariko ntacyo, nubwo bakugiye neza ngende mba bishimishije. Nayo ni Nanjye nta kintu bintwaye pe. Ntugire ngo hari ikidasanzwe, ni abagira neza bakiri kundwanaho. Oya, buriya bazagenda barwana n'ibindi, ejo bundi bazabona ko wakiye nawe si nawe. Ariko shaho n'iyi myenda irakomeye, nicika do ntabwo nzaba narabonye amafaranga yo kugura indi. Ubu ngubu bimeze neza, bwa bucocero. Ntawe n'umukire pe. Wangurije Ndabona 5. uryoshye, ndabona uryoshye pe. Mwumvise umugome ko abagome basa nk'abantu. Ese Ndamubwira siko ngo yabaye n'utu n'umuntu? nutwo bampaye ngo ni mwebwe ingahe? Ngo 5 sha. Urumva ese sha, murabona noneho wa mwana niko nari ndi kubabaza ngo murabona wa mwana nababwiraga, noneho ngiye kumureba. Umwana. Reka kwibana mani, iyi nzu kuyibamo wenyine. Kwibana ni nabi. Ese ubu ni umuzana uzamuha iki? Ari icyo Tuzajya udatekereza. twayurana nta Mama, wahise guca intege undi mwana. Tuzajya Ah, so twayurana. Ahubwo mbaza ngo Iyi ngo rata. naramukuboneye. Aha, undi Aramubonye. Naramubonye. Dore iyi niyo nshuti magara. Ese Ubu rero tumenye iwacu sha. Si ubizi ko akubunga ko yanagenda arasa bo ni niyo mpamvu Ariko mama bwamubonye. ntabwo agenzwa n'akamwe atama. Agenzwa na twishe uyu nguyu Akana nawe nabonye urabizi. rusa. Mbaza ngo gasa gute? Ibyo byo gusa ntabwo Asa n'inzobe. Uri kumva? Uwo mwana ni Kanzayire, Imana Kanzayire z'ubu. Ese kanza rero ubu ngubu koko uriya mwana yigorora wagira ngo umuzane n'uyu nguyu baguze. None si wowe se yago? Naratese se. None si wowe? Ese wagira ngo mwese mugorwane? Umva, najya ndira nawe akamuza kuko nyine Kubera oya yababaye. Turatahuza ubwenge sha. Kora ikintu tumva. Ubwo azaza arira nawe urira. Ubwo se ayo marira yose muzakira muri ino nzu koko? Oya, uzajya atanga undi kurira azajya Bayibaze ndi umutesi nkabana n'umwana wibabara. Yego ra. Cyangwa se naribabariye nkabana n'umwana w'umutesi. Sha, njye ibyo bintu sinjye gushyigikira kujya kwibaza uriya mwana. Gusa waramunganira none. Umva nyine rata. Ubu umuntu yaba arwaye akarwaza undi bigakomeza. None se ibyo bintu uko biziba? Bimeze iyo abantu bababaye nta mishinga baba bafite, nta n'umukino undi ku mubyeyi. Nyamara nibyo, nta mishinga waba. Urumva? Sha, uriya mwana sinakwifuza ko wamushaka pe. Ngenda hazi uzazema kujyana. Ukuntu bimeze, musanze nyine nari ngiye gusura abaturanyi hano hepfo, kubona mu muryango nyarwanda baranyakiriye. Usigaye usa neza biragaragara. Usigaye usa neza rwose urakeye. Byacyasha, reka reka. Urakeye pe, ntacyo. Ubu ngubu ntabwo nkiri karaha muheto wafunze. Hanyuma se ubwo nzakubona gute uwo mwana nyine mu kugira? Umva ukuntu ibintu bimeze, ubabaye niwe ubandura iki. Uzashake. Uranga mwebwe ubundi nzaza. Wowe Urumva, urabona tumaze no kwandura, nzongera mbanze ntimese, urumva noneho niyizire. Reka nkomeze. Cyangwa reka dukomeze. Ariko Nzaba nyine, numva amakuru nuko musanzwe nari ngiye nari mfite n'igikoma mba mbahaye. Ese waduhaye? Njya numva nyine muzaza. Aha ntari. Ndabizi nawe ntacyo uba wifitiye ni ugukinakina. Rwose pe, njyewe uyu munsi nitabona akazi ibi ntabwo bibuze guhura pe, si ukubeshya. Wowe byihorere, wowe wasanga wari umaze iminsi ubitekereza. Reka ahubwo ngiye nkubwire, uyu munsi ninkabura rwose nkaheresha sha, iriya gato turayireka da. Ahubwo njyewe uyu munsi nikabura pe, ngende subira mu rugo neza, ubona ibintu byazakunda koko. Ndemera asubire kuri bya bitutsi n'imisonga nyine y'imigeri. Oya, nubwo mu rugo birirwaga bangurukana, ariko ndasubira mu rugo neza. Ibi bintu uhora buri munsi ubura akazi, uze kuryana byoroshye mwino minsi. Naryaga nta mihangayiko nubwo banukaguraga, ariko narabiryaga. Ngaho reba iminsi 2 irihiritse nta kurya neza, ibi koko umuntu azagomba kubyangana. Tunishyura n'inzu. Ahubwo se urashama nanjye kaguze ibintu bya gato rwose. Uyu munsi wo Wa Imana rwose tubabare uyu munsi harya umunsi tubona akazi. nyiri ibyo ndari buze. N'ejo azaza ariko wigiye kera. N'ejo we. N'ejo mwana. Nese ubwo ejo tuzamuha ikigo kwa ibyo bintu njye mba niba. Ndumva akazi. Oya rwose uyu munsi umuntu atabonye akazi njye ndasubira mu rugo. Gutaha man, ndetse umuntu adatashye byagenda. Ese uyu hano ibintu byoroshye mwana. Ariko reka nkubwire, urabizi. Reka dutegereze wenda Imana wenda hari ubwo yaduhora ugasanga turakabonye. Ay Imana idufashe pe. Najya mbahata amazi nanjye. Ay kwa amazi yawe sha ibyo bagihute nawe unera umwaka ugatuma n'akazi. Ako se ngutera umwaka umwande ko. Ibyo bikombe byawe uri kubunza ubundi ubona wabona akazi ko guhabana amazi. Sinakubwiye ko nta mbaraga afite zo gukora amatafari n'imicanga. Nawe unera umwaka ugere munsi nibura akazi ndajya mu. Hanyuma se ngewe ko ngutera umwaka we kutakabona. Uyu kizawe. Muraho kanzanye. Mukomeye. Amakuru yawe. None se mwaje gushakishiriza aha ngaha none? Ubu ngubu none tuba tukiri muri twaje hano ku ndege twaje kugerageza ngo turebe ko twabona umuntu wadufasha akajya kuduha akazi dore ko ari kudufasha niko nabivuga. Mbese akazi kakomeje kubura. Harabuze pe. Karava yese ko ibintu byakomeje kugorana. Mbese muri iyi minsi ishize niko wagize. Muri iyi minsi ishize ko nabonaga wowe umeze neza. Ntakuza warakoze iki? Gute? Ntabwo wibuka ibyo wankoreye ko tutanze muri. Nta bintu nigeze ngukorera. Cyagihe nzakusaba amazi. Ngo yaje hariya ahari uba. Ngiye kuhambona ngo uyeho da. Cyangwa rwagihuta n'ubundi wari ugiye kwiba kandi ubwo busambo bwawe mpora nkubwira rwagihuta. Aya kwiba se oya ntabwo nakwiba. Ubwo wasanga arakubwiye bamugurukanye avuye kwiba. Dore bwa busambo bwawe rwose rwagihuta. Njyewe ibintu byo kwibana naranabiretse pe. Mbese burya wariba. Njye ntabwo niba. Uyu nguyu aba arimo arambeshye. Uyu muntu ubona yarananiye. Naramuhannye ngo areke kwiba. Cyagiye ntabwo nasabye imbabazi njye nigeze nongera kwiba. Ntabwo nizera ko wabiretse. Rwagihuta. So twese turi mu buzima bubi ko twebwe tukibaho biterwa n'iki? Ntabwo niba arata ntabwo niba. Niba inzara imuriye atekereza kujya kwiba no gusabiriza. Gusa ko kazahora asabiriza ibyo bintu. Hano waretse kunsura. Kuba naribye rimwe ryonyine ko inzara ariyo yarinkoresheje. Ariko waribye. Ese iyo nzara njye sinyifite. Ariko hari ukwibira inzara hari no kwibira ingeso. Ariko njye ntabwo nibira ingeso. Nta mpamvu yo kwiba uba ugomba gutegereza. None se rwagiye situbana. Situbana. Ariko nanjye ndagupeva ningiye gutunga. Ndi kukubaza situbana. Nese niba kuvunira muri rubanda bagiye kwiba bizanshimisha. Ariko ndagupeva buri iyo natsimye nkakuzana nawe urarya ukaramuka. Nyamara natubuze wana. Ubiza ndabyumva. Urumva? Ariko ugereka akantu ko kujya kwiba rwose njye biriya ntabwo ari sawa. Sinakubwiye ko sigaye saba natiba. Sigaye saba utiba. Nese kwa Kanzayire wahaciye gute? Hari ahantu bagiye gusabiriza. Ndi muri siporo mubaza. Ndi muri siporo. Nguye warambwira ngo yari muri siporo nabonaga yaje. Ndi muri siporo mubaza. Siporo. Nta siporo ajya ajyamo niko kazagira. Iyo adasabirije ajya kwiba. Uyu muntu nawe wamumuhira akabiri. Njye wimbeshyira nari ndi muri siporo. Yakoze kwiba aho nkuriba pe. Njye nari ndi muri siporo kumubaze wamubajije. Nawe uzamungira inama areke kwiba. Kuko umunsi bamuvunaguye nanjye rega ni kose dore ubusanzwe abona kujyana kwa muganga nabuze n'ibyo kurya. None se nyine wanjyana yo gute ariyo mpamvu nabiretse. Reka nigire mu byaye ndebe ibyo gushaka. Kambe ngiye. Ntacyo ubwo ngubwo bugiye. Kanza icyagitsima warakimaze. Nitsinda cyane. Ubu usigaye sinzi ko buri bundamutse nawe mu gitsina. Nayo ngize ngo bura nawe basi ngo nzigihere. Urababona gakingana. Bagiye kuvuga ngo ibintu by'imitsima ntabwo bimeze. Sha mwana uriya ni umukire ejo bundi nagiyeyo ndi muri siporo ndi kwirukanka nsanga afite ibigori. Nawe ntugashinyagure uriya muntu ni umukire koko. Izina pe yari afite ibigori yanitse yarunze. Igishitingi kingana uko. Ntabwo rwagihuta kandi ugira gushinyagura pe. Uriya muntu ugenda muzi yarababaye. Ariko se ngiye ko nahiviriye njye mbizi kandi nanjye namuhaye amafaranga yo gushesha. Ese amafaranga wayakuye he? Nari natoye ndi muri siporo. Aho yatoye uri muri siporo? Nari natoye pe. Kandi ubwo busambo bwawe njye nibakuvuna ibyo ngibyo ntibizambarwa gusa. Dore ahubwo noneho yari yanitse rwa shitingi rungana gutya yashyizemo abakozi bari no guhungura. Ni amagambo yawe ntabwo ari amagambo ahubwo njyewe nibazaga ayo mafaranga yayakuye ngwe kugira ngo agure ibigori bingana gutya. Umwana yibabariye koko reka nagiye kumusaba agakoma asanga arimo arasinzira inzara yamwishe. Burya nawe wagiyeyo? Nagiyeyo ariko nyine wewe kuko waraciye ubwo nabyumvishe impamvu. Ntugire ngo waciye ngo ugiye ngo muri za siporo. Siporo nari ndimo pe. Ahubwo se abo bantu baba bakubonye ugenda wiba. Abo bantu nta muntu yambonye usibye wa wundi yambonye ndi muri siporo nyine Kanzayise. Ariko se urahamisha ko tubana rwose rwagihuta. Urahamisha imiki? Ko ibyawe byose mbizi itubeshejeho ko nyizi nubwo unzana nanjye nawe ubundi se nawe ubundi reka nkubwire rero. Ubundi urabona nyine, ariko kijya gihe nahise nihana. Urabona nyine dore nyine nzi ko yenda igihe bagufatira ku gitoki wabiritse, ariko n'ubu urabika. Bwa kabiri nyine nagiye kurasa. Warasa iki? Ngiye kurasa akaboro nyine, birangira nyine bakanesheje. Niho warasa guhungira aho kwa Kanzayire? Ni ikindi gihe kitari icyo. Ikindi gihe? Naho ubundi aho ngaho nari ndi muri siporo. Nari ndi muri siporo pe, ni izina ry'Imana. Wenda kuzi none ujya uvugisha ukuri, nicyo gituma nanjye nakwizera abana ubwo tubana. Nanjye sinizera. Ntabwo unyizera koko. Aya. Ntuzi ko umuntu utavugisha ukuri ubwo wumva ibyo bintu koko bizakugeza. Wajya uvugisha ukuri wa muhungu. Naho ubundi se ngiye kwiba narabiretse, buriya naranabiretse. Akangwiza ukuri ke. Kandi kutavugisha ukuri kwawe nibyo bizabituma ngiye kukwizera biguma ukuri. Ariko ubundi wari uzi ko usigaye nanasenga. Usenga? Mu gitondo nijoro ntabwo ujya wumva ndi gusenga. Arewe, ririya joro uzinduka ugenda wowe ugiye gusenga. Kuko Imana ndasenga mu izina rya data. Ahubwo kamubwire njye amagambo uvugana nawe nabi. Nutareka kwiba. Niyo twabona akazi aha ngaha. Njye ntabwo nzongera kuguma kubana nawe. Njye nzigendera gusa ukubeshya. Ariko nanone nawe ntabwo wabinkora uko nguko. Kareka neza ubwo umuntu utavugisha ukuri, ubwo se umunsi igihe nanjye baje bakafata ngo nanjye ndiba, ubwo urumva nasanze ubusa. Mbwiza ukuri menye niba wiba koko, menye n'uburyo mwitwara. Ntabwo niba pe, ntabwo niba. Njye rero uyu munsi niwo wa nyuma ngiye mubwiza ukuri. Uyu munsi aha ngaha baduha akazi batakaduha. Njye mubwiza ukuri pe, ntabwo nzongera kubana nawe. None si iriya geto? Ibya geto se birandeba. None se nugenda uzahita ujya he? Uzahita ujya he? Nzajya i Kigali. Najya he aho nzajya hose, ariko nagomeje kubana nawe. Umva nkomeze kubana n'igisambo. Aya, hakomana ngende igisambo. Ntuzi utari cyo. Narebe naje. Ejo bundi wa muntu aza yakurwinyije mu majimbiri, tuvuge ko yenda wari uvuye gusenga nk'ahantu mu masengesho mwari muvuye. Ntabwo ari mu masengesho, ariko buriya bwari ubwa mbere, ntabwo nongeye pe. Kwa Kanzayire wowe wari ugiye muri siporo uretse kumbeshya. Usibye ko ari udusiporo nyine twari twambijije icyuya. Twakubijije icyuya. Amafaranga se wamuhaye wayakuye? Natuye ndi muri siporo mu byatsi. Nese abantu bata amafaranga ni ibigoryi, usaba agashaka uzajya abantu. Nese ntabwo ujya wumva ngo indege ngo zahiye, ntabwo ziba zirimo amamiliyoni. Zigahira inaha ngaha. Hari ukuntu ushobora guturikira ibiceri bigatakara nkahita mbitora. Ibyo biceri byabonye wewe mu muhanda se ni wowe ugira amaso n'abandi bawucamo n'amaso. Nyine n'abandi barayagira ariko ntabwo bayabonye. Oya mwana ntabwo ucocora nawe. Ngiye uyu munsi niwo wanjye. Ugomba kubana. Kuko ntabwo nakomeza gukora. Ntari bizagende sha nanjye nzimenya. Oya uzimenya ibyo nibikureba rero. Ntari nzimenya tu.